Motari abaza agashaka agategura igare. Nako urabona hari ibintu byadutse no muri iyi minsi, ugasanga kasike yatwaye umumotari. Urumva man, ubwo noneho mu gihe kasike yatwaye umumotari rero, urumva umumotari aba asabwa kugira ngo abanze yige gutwara igare, namara kumenya gutwara igare yige gutwara amamodoka, nyuma y'ibyo bintu byose abone kujya kuri moto. Ariko nkibaza ni gute kasike igonga umumotari? Byabayeho se? Byarabaye ariko ejo bundi. Byabereye hehe? Byarabaye, umumotari aravunagurika, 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 birangije avunikiramo imbere. Niyo mpamvu ngiye mvuga ngo ntabwo uzashaka umukobwa utaramenyekana. Reka, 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 reka. Hanyuma abakobwa bazwi nonaha wumva washaka nde? Ngewe nkunda umukobwa nkunda cyane, na ndabirota, ndamukunda, aranyikundira nawe, ariko tu ntabwo wenda igihe kiragira ngo wenda ngo Imana izaduhuze turebe wagwane ngo ibintu bimeze bite. Ariko icyo mpamya neza ni uko mpamya ko nyine hari igihe ukunda umuntu pe, ukamukunda utaramubona, akamukunda, ukamukunda, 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 igihe birangira nawe ahise avuga ati: "Akundi iyi nigga yirirwa indirimba, reka ndebe ibyo ari byo." Akaba yanagwama akavuga ati: "Mva ngwino," ngo akaba yamana akanimero tukaganira. Yego. Ninde? Ah, umukobwa se mutangaze kano kanya na? Yibwira, nta kibazo. Yego. Hiri. Ah, uwo mukobwa bamwita Didi. Mwita Didi? Ya, bamwita Divine. Umukobwa mwiza cyane. Divine? Mm. Divine wa wundi ubyina se? Oya. Yigeze gusorokera u Rwanda, araduhagararira, yitwara neza mu mashusho media. Ah, bamwitaga Mwito Divine, ni umukobwa nyine mwiza usobanutse, umeze neza cyane. Jitafu. Ya man. Umeze fresh? Umve ngo umeze neza. Bino rero nibyo. Ya saa yanjye aho tugiye gukora ikiganiro aza kuba isaha yo gukorora, ndabona ejo bundi muri Chelsea nahakoreye we. Isanda y'igura. Urakoze cyane. Yego. No mu bukwe nzakorora. N'ubukwe bwawe uzakorora? Ni imbere cyane. Jitafu, uri uzashaka umugore? Njyewe umugore nzashaka, Imana izambabare, njya mvuga nti sinzigera nkora ikosa ryo kuzashaka umugore utaramenyekana. Icyamamarekazi. Aki kwa kunda ngo akoze amabara, agiye mu maroge, baba we, amakuru nkamenyera ku gihe. Noneho ngo agiye guhaha mu isoko, ahuye na ba Sekamana hariya cyangwa na ba Nyiranzage, amakuru nkayamenyera ku gihe. Yahura n'umugabo umuhobeye, nkabimenyera ku gihe. Niyo mpamvu ngiye mvuga ngo ntabwo uzashaka umukobwa utaramenyekana. Reka, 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 reka. Hanyuma abakobwa bazwi nonaha wumva washaka nde? Ngewe nkunda umukobwa nkunda cyane, na ndabirota, ndamukunda, aranyikundira nawe, ariko tu ntabwo wenda igihe kiragira ngo wenda ngo Imana izaduhuze turebe wagwane ngo ibintu bimeze bite. Ariko icyo mpamya neza ni uko mpamya ko nyine hari igihe ukunda umuntu pe, ukamukunda utaramubona, akamukunda, ukamukunda, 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 igihe birangira nawe ahise avuga ati: "Akundi iyi nigga yirirwa indirimba, reka ndebe ibyo ari byo." Akaba yanagwama akavuga ati: "Mva ngwino," ngo akaba yamana akanimero tukaganira. Yego. Ninde? Ah, umukobwa se mutangaze kano kanya na? Yibwira, nta kibazo. Yego. Hiri. Ah, uwo mukobwa bamwita Didi. Mwita Didi? Ya, bamwita Divine. Umukobwa mwiza cyane. Divine? Divine wa wundi ubyina se? Oya. Yigeze gusorokera u Rwanda, araduhagararira, yitwara neza mu mashusho media. Ah, bamwitaga Mwito Divine, ni umukobwa nyine mwiza usobanutse, umeze neza cyane. Uramukunda cyane? Ndamwikundira pe. Ni Sinzi impamvu mukunda, ariko ndamwikundira. Hari hakurya se yitwa gute? Hari abahita ego, hari abahita gutera, hari ahantu numvise bambwira ngo ni ahantu umusaza yituriye. Wenda kukwereka hariya. Hehe? Hari imbere hariya mo, hari imbere. Hariya nyuma yaho se? Hariya ntabwo uzi ukuntu bahita pe. Niba hari ariko ushobora kuba numva haba ni ubu twahita nko muri ka Kigali cyangwa se ahantu hari umujyi umeze, uva ahantu hatuye musaza man. Haba harenze bro. Haba harenze kabisa, iriya zone irarenze. Iriya zone irarenze. Wahita nko mu Itetero. Yego. Yego, nyine akazina keza cyane. Niko hitwa? Yego. None se Jita? Yego. Ubundi motari kugira ngo yemererwe gutwara moto aba afite iyihe category? Motari abaza agashaka agategura igare. Nako urabona hari ibintu byadutse no muri iyi minsi, ugasanga kasike yatwaye umumotari. Urumva man, ubwo noneho mu gihe kasike yatwaye umumotari rero, urumva umumotari aba asabwa kugira ngo abanze yige gutwara igare, namara kumenya gutwara igare yige gutwara amamodoka, nyuma y'ibyo bintu byose abone kujya kuri moto. Ariko nkibaza ni gute kasike igonga umumotari? Byabayeho se? Byarabaye ariko ejo bundi. Byabereye hehe? Byarabaye, umumotari aravunagurika, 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 birangije avunikiramo imbere. Ubwo se si kwa kundi kasike yari undi mumotari yari ayifite? Yego. Hanyuma umumotari agahita yurira, igahita imugonga? None se si byabaye, si uko ukuntu byagenze? Kandi uwo mumotari yari namugira inama, ndamwana wa mumotari we, wajya ugerageza ukanywa icyayi nk'abandi bagabo, ngo hoya akunda igikoma. Ndavuga icyo gikoma, icyo gikoma. Amwana kizagukoraho. None byarangiye motari kasike igonze umumotari kubera amakosa y'uko umumotari atigeze agerageza kuvuga ngo nanjye nkwe nuza ka mukaro. Buriya tafanywa mukaro, ntago njyanywa igikoma, ahubwo njye nywa mukaro, nywa yego, nywa mukaro, isi yose irabizi, nywa mukaro, yego, nywa mukaro, nywa tete, nywa mukaro, grrrr, po. Unywa mukaro. Yeye, nywa mukaro, ndavuga ngo nywa mukaro, ntago njyanywa igikoma, ahubwo njye nywa mukaro, wese nywa mukaro, nywa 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 mukaro, yego, nywa mukaro, ntago njyanywa igikoma ya Gitafu. Gri po. Najya nywa igikoma, ahubwo yinywera mukaro, nywa mu mukaro. Kwambara agapfukamunwa, buriya ari gushaka kuvuga iki? Arashaka kuduteza za nyabingi. None se ubwo wowe umuntu ajya kwambara za gapfukamunwa, biriya biporo nibyo uko biriya byarangiye. Byararangiye. Ahubwo nawe nari nzi ko nibusanga wambaye agapfukamunwa kubera ko nyine uri icyamamare. Yego. Erega buriya garafe tujye tuganira pe. Njyewe Gitafu, buriya nubona umuntu nyine yamamaye, ukabona ari ku kiryo ka danger, n'ubundi na mbere hose niko aba ateye. Iteka iyo umaze kwamamara, ikintu uba usabwa ni ikintu kimwe: uba usabwa kugira ngo nyine wongere fame, sibyo? Wongere abafana, nibyo we urumva, wongere inshuti. Noneho ha muntu ugerageza yamara kugafata, akumva yatumbagiye, akumva isi yayifashe, akumva isi arimo arayikandagira, akumva mbese yagezeyo, akumva nta none amavuga, sibyo? Ariko njyewe ikintu nanga mu buzima bwanjye ni kwa kundi umuntu agerageza njye ngaya n'abantu baje mu mashusho media cyangwa se mu mihanda, ugasanga jamani wa muntu utajya ubasha kuba yahimba ibintu bye cyangwa se ngo akore ibintu bye nk'uko yakabaye abikora, ugasanga mu gangster we ari mu bintu byo kujya gute, byo gushaka kugira ngo azamukire ku izina ryawe cyangwa se kuri ya channel yawe, narangiza we agusebye ngo kugira ngo yamamare. Uwo muntu ni umuntu wo kugaya cyane. Reba nk'umumotari yaragiyemo. Ngo tekereze. Reba, reba. No, si byo mpamvu reba nawe motari kasike atwaye umumotari. None se Yego. ubundi Gitafu Wagwana. iyo umumotari ari gutwaza akaboko kamwe, reba, reba, agenda yikoraho, yigira utuntu nka turiya, kandi nawe ajya gutwara. Ajya bintwara. Yego. Uhita umubwira ngo iki? Motari biriya bintu bimubwiye, nta mwana mota buretse ndamukomanga, nta mwana mota bahagaze, nta mwana ibintu urimo gukora urabizi, uzi ko ufite ubuzima bw'abantu benshi, uzi ko ibi bintu urimo gukora bishobora kukugiraho ingaruka. Motari akagira akavatiri, none urabizi n'ibindi, mbabarira, ibyo bintu ntibizongeye kubaho. Hari ibindi izindi ngeso abamotari bajya bagira nko kwikoreshwa ku bakobwa, ugasanga yigurira na nyampinga umwana w'umukobwa, ari umukobwa wawe wibyariye. Buriya ngewe ikintu cyaba kimbabaza, yavuga ni byaye umukobwa wanjye namufuhira, umukobwa wanjye namufuhira. Oya se. Ego. Asa na Najya mfureka ku mukobwa wanjye ku buryo mana niba namurira nuza hariya mu Kigutiya niba Kino cyitwa gute? Kino cyitwa gute? Reba kiriya. Bacyita Sofia. Aha gikore. Hari umumotari wari ugiye kukirambagiza ejo bundi, maye nka data, umumotari twaragane, turagana, turagana, nambwe atakundi ta iyi Sofia ihora inyandikira ubu ngiye kuyitireta nyishyire mu mago, turebe ko yahita iva imihanda. Kandi Sofia irakuze cyane, uriya mukobwa. Oya se. Sofia arakuze cyane. Ufite imyaka ingahe? Koko mana yanjye, ari mu myaka ibihumbi. Oya genda. Ni ukuri kw'Imana. Utabeshye. Ariko ibi ni iki se? Ah, Sofia urumva, reba imyaka ishize ukuntu ingana, ari ku mihanda. Yarumye arumirana, ishatse umugabo aramubura. Mbega Sofia we, ariko nta gahinda atera abamotari. He, azabona umugabo bimugoye. Yego ko wamana we. None se uri bwagere muri kino kibisi? Iki kibisi bacyita shira umuteto. Ehe. Iyo ugiyemo ufite umuteto uhita urangira ku ka mwanya. Kubera iki? Ah, cya kimodoka nigeze kukijyamo rimwe wakubite story. None nyigiyemo icyo gihe, kwa kundi abantu bari babaye benshi, biba ngombwa ko tugenda duhagaze. Noneho twarahagaze, umwana w'umukobwa, hari umukobwa mwiza we, agenda acinga ikintu bita ibere, ndapfa, ndatitira, ndazuka, ndapfirirana. Nyuma yaho nshaka n'abanzura ndababura. Urumva ndangije, umukobwa nyine kwa kundi imodoka igenda, biza kurangira ahindukiye arareba, nyine imibiri yacu irarebana n'amaso yacu ararebana. Man, icyo gihe byaranjagaraje, ndajagarara ku buryo imodoka yagiye Kacyiru, iraharenga ijya i Nyamirambo, irahangana ijya Nyamirambo, ijya za Kimironko, irazamuka ijya hariya za Nuza za Rwamagana, Rwamagana turahava tuba tugiye hariya Nuza za Kayonza, za Kayonza turasimbuka tugeze za Musanze kubera uwo mukobwa njagaraje. Man, biza kurangira ngiye ahantu najishidutse ngiye ku mupaka w'u Rwanda n'Ubugande. Oya. Ni ukuri kw'Imana byarabaye. Ubwo byarangiye gute we n'umukobwa? Byarangiye nyine umukobwa nyine nawe ayobye, twese tuyoba, arangije iwabo bahise batanga amatangazo, baza kumufata. Ni kasike yaje kumutwara. Ni kasike yaje kumutwara. Wowe watashye ute? Njyewe natashye n'inoza n'igare. Uhita ugera mu rugo? Yego. Mu rugo ahagana he? Icyo gihe nari nataga mu mujyi wa Kigali, ahantu bita Igikondo, Kicukiro. Yego. Gikondo ari Kicukiro? Hari Gikondo Kicukiro? Gikondo, Kicukiro, ahantu ukuvuga ngo nyine Gikondo iri muri Kicukiro, hanyuma Kicukiro ikaba iri muri Gikondo. Ibyo? Yego. Nzi ko kimwe kiri muri Remera. Remera se? Eh. Hoye. Eh. Remera, urumva Remera uri ukwayo. Remera ubundi, ijambo Remera ni ukuremera nyine. Ngo habaga umugabo bitaga Karemera, yaratuye ari i Remera, ariko akunda kwikorera imizigo, kandi ngo afite ibiro bikeya. Tinya umuntu yari afite ngo ibiro 62, yajyaga yikorera toni 200 z'ibirayi, akazishyira ku mutwe wiwe. Noneho baza kumwita Karemera kuko yakundaga kuremererwa. Hanyuma biza kurangira yikoreye ibirayi, imifuka ibiri y'ibirayi biramuhitanye, imuhitanye, bahita bamwitira aho hantu, bamwita, bayita i Remera. Niyo mpamvu itandukanye na Kicukiro. None se wajya wakwibaza impamvu hari ahantu bita za Samuduha? Buriya Samuduha, umukobwa umuhungu bamwitaga Noza Gasasira. Agasasira yakundanye umwana w'umukobwa, uwo mukobwa bamwitaga Nyirankangura. Yakundana na Nyirankangura, barakundana, barakundana, barakundana. Noneho Nyirankangura, uwo mukobwa akajya ashaka kugira gute? Kumana amagezi. Ariko Nyirankangura akaba yari afite undi mukobwa w'inshuti ye bamwitaga Ndera, ikizina cye ndakibagiwe, urumva? Uwo Nyirankangura nyine n'uwo nguwo Gasasira barateretana, barateretana. Noneho igihe kiza kugera, bakora, bategura ubukwe, ubukwe buraba, ibintu byose biraba. Barangije mu bukwe basaba nyine muri dot, babwira, baravuga bati: "Twebwe twari tuje gusaba Nyirankangura." Nyina w'umukobwa aravuga ati: "Reka, reka, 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 reka." Ati: "Njyewe umukobwa wanjye ntabwo arakura, ntabwo mushaka kujyana umukobwa wanjye." Urumva? Isi aravuga ati: "Umukobwa wanjye ararongorwa." Undi mama yavuga ati: "Ntabwo umwana wanjye ari burongorwe." Undi aravuga ati: "Baramurongora ye." Undi aravuga ati: "Ntabwo agomba kurongorwa kuko ntabwo aruzuza imyaka y'ubukure." Biza kurangira mama wa Nyirankangura amwimanye. Isi aravuga ati: "Urabizi n'ibindi, kuva umwimanye uza." Niyo mujama yahise avuga ati nyina amutwima, se amuduha. Byarangiye se w'umukobwa ari utanze umwana w'umukobwa. Nuvuga ngo nyina amumima, se amuduha. Amuduha. Niho byaturutse. Nubwo nuvuga ngo Samuduha naho byaturutse. Naho byaturutse. Uzi impamvu mpagaze hano? Yego. Mpagaze hano kugira ngo baze hano hantu tugeze hitwa gute? Hano hantu bahita Reba neza. Ahantu ni hera, si ku Gisozi buriya? Ku Gisozi se ntitwahavuye? Twavuye. Reba neza. Ahantu se ubu ni hera? Yego. Hariya bakoreramo ibintu by'imbaho, iki byose. Mu Gacinjiro ka Gisozi. Wow. Ibyo bintu byatangiye gute rero kugira ngo witwe gutya? Mu Gacinjiro, mu Gacinjiro, hano hantu bahacingira kera nyine, bahakundaga kuba bahagira ihene. Bakunda kuhagira ihene n'udukoko twa hato na hato. Noneho biza kubaho, biraba, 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 biraba. Umugabo nawe yari inkoko 12, azirira rimwe, ahita abyimba ikintu bita ibirenge, abyimba ibirenge, arabyimba, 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 birangira abyimbye amatama, iryinyo rirabyimba, amatwi arabyimba, amaguru arabyimba, mu nda harabyimba, umugongo urabyimba, birangira nawe anangutse. Mu kunanguka bahita mu Gacinjiro kuko bahacingiraga amakoko n'amahene. Yego. Ubwo nzi ko bahita mu Gakiriro kubera ko atari mu Gakinjiro. Mu Gakiriro ni hariya za nozo za gati. Mu Gakiriro nyine ni ahantu bakiriye kera, ariko ntabwo ahantu ni mu Gacinjiro, ntabwo ari mu Gakiriro. Mu Gakiriro ubwo nagana hehe? Mu Gakiriro na hano za noza za hano urenze za Gikondo iyo ngiyo. Niba ari byo, niba atari byo, ahubwo ngiye kuzashaka umuntu nanjye unyigisha zone z'umujyi wa Kigali. Yego. Njye tuzadutembera ahantu hose urahazi, ndabizi, nabimenye ko uhazi. Yego. Noneho nuvuga ngo iyo nkanze hano biba bishatse kuvuga iki? Hehe? Nka hano nkanze gutya ngo? Aha ngaho biba bishatse kuvuga ngo tugende. Tugende. Yego. Hanyuma gutya reverse. Reverse ni iki ubundi? Reverse ni ukuvuga ngo ni ukujya imbere. Ni ukujya imbere. Uriye ko ndeba turimo kujya imbere, ubwo turimo turajya imbere, wabibonye? Aho yazimo tujya inyuma. Yego. Reba. Genda, ninzi uko reverse buriya ari ukujya imbere. Mana Reverse. yanjye. Ubu se ntabwo twikubita hasi? Oya, bisobanuye neza, reverse ni iki? We shafi, ntabwo tugiye kwikubita hasi we? Oya, ntabwo wikubita hasi. Yego. Reverse ni iki rero? Reverse nyine nari nzi uko ari ukujya imbere. Ni ukujya imbere. Hanyuma départ? Départ, hari ahantu yigeze gutura hari bavuga ngo za Katarira, nkibaza Katari na départ, ibyo bintu wabihuza gute? Départ de ka, kapa, kapa, ngo niba za Kapari, niba ari kapa noza iyo Kapari, niba ari Kapari. Départ ni iki? Hari ahaboro ko ndeba harimo amafi. Nsobanurira rero, amazi yajemo Ari gute? amazi hakurya. U Rwanda rwacu ni ukuri dufite umusaza ubyitwitaho we. Ari amazi yajemo gute Ari rero? amazi ni Nyabarongo bagiye gukora hano, kuko iyo Nyabarongo izaturuka Rwanda igisi, ikahita yikubita hano ku Gisozi, ikazamuka Nyamirambo, ikava Nyamirambo ikikoza hano mu Kiyovu, ikava mu Kiyovu ikikoza za Gikondo, Gikondo ikavayo ikikoza hariya muri Korodoro. Iyo ni Nyabarongo. Ikava za Korodoro ikikoza hariya za mu Mutara, ikazamuka mu Mutara, ngaho za Rwamagana hose. Mana yanjye we, ayi we, Mana we! Mana we! Mbega ibirori! Mbega ibirori we! Kandi uzabitaha. Ibirori nzabitaha. None se Yo. ubundi uyu muhanda wawubaka, urabizi se uyu muhanda? Uyu muhanda? Dore twacaga hariya hirya ejo bundi ari kuwubaka. Yigosha. Bishatse kuvuga iki? Hano bari gushyiramo iki mo hano? Hano bari bagiye gushyiramo inuza. Inyi? Hari umuntu agiye kuvuga ngo bagiye kujya bororamo inkoko, baramubwira ati: "Toka, inkoko mu muhanda wa kaburimbo!" Hamwe ati: "Reka, reka, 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 ntabwo bishoboka." Bahise babyamagana ngo ni ukuvuga ngo hano bagiye ni kaburimbo. Urabona ko twacaga ari imbere. None ubu bahise bahindura, bita tujya kujya duca hano, tuhita twikomereza. Kwikomereza. Kano kapa kavuga iki? Kano kapa kavuga stop. Stop bivuga iki rero? Ivuga guhagarara. Guhagarara ryari nyine? Bigenda biti stop? Tuvuge Guhagarara. Stop ni ukuvuga ngo kwa kundi urimo uragenda, wenda ugiye, urabona ko wari ugiye gukata. Sasa ugiye gukata, kugira ngo utaza kwangiza ubuzima bwa benshi cyangwa se nawe ubwawe bukakwangiza, biba bisaba kugira ngo ugire gute? Ugire cya cyapa kivuga ngo stop. Ni ukuhagera ukagabanyaho gakeya, noneho ugahita ushyira ukanda kuri ka kantu bita ni akapa karanga indangakirere, ni indangakirere cyangwa indangacyerekezo? Indangacyerekezo. Ye, indangacyerekezo. Nuko ukagakuraho, wamara kugakuraho ukahita ugira gute? Ukahita ukata. Ugahita ukata. Yego. Hanyuma abantu bubaka amazu babita baki? Abantu bubaka amazu babita abanoza, abaganga. Abantu bubaka amazu babita abaganga? Yego. Ni abaganga bavura ikirere? Bavura nyine, urabona ujya nibeshye. Muganga ni ba bantu bavura abantu barwaye ibicurane, bagiye kubyara, waterese biranga, wagiye mu isoko biranga, bakwirukanye mu nzu. Abo baganga ibyo bintu babishinzwe. Noneho abantu hajye ni abantu boza amazu cyangwa ni abantu bogosha amazu? Umuntu wubaka inzu. Reka, umuntu wogosha inzu usaba ubwo buriya so bamwita nk'umukwaferi buriya we. Umukwaferi. Nk'abantu bogosha amazu bakayakarabya, yego. Ni biriya nkoko, inkoko iri kumva umunyenga kandi hari umuntu utarumva umunyenga. Mana yanjye! None njye rimwe nize kujya ahantu, ufata inkoko, ndaririmba, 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 inkoko ndayirapa, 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 ngiye kubona mbona inkoko yisiguruka. Mani, kuzi ko inkoko buriya ushobora kuyirimbira ikabyina? Oya se kandi! Ni uko wenda mu ngo bitakunda ngo kuko ni inkoko ibyina. Inkoko irabyina neza neza, kikanayirenga, ikazana n'icyunzwe ahubwo. Magara ahantu tugera ku inkoko ibyina. Yego. Wabishobora? None njya mu jamara ufite inkoko ziba shawe. Twajyaga twitekera ahantu, ugasanga utekeye nk'ikiro cy'umuceri, inkoko ikayiwurya ikaba irawurangije. Ariko iyo nkoko bahise bajya kuyifunga, inkoko zijya kwiba mu mazu y'abantu. Aya bagomba kuyifunga. Wagomba gufungwa rwose. Inkoko barayifunze pe. None se, okay, urabona gutya baba bashoreranye, ukabona nk'umumotari aragiye nta muntu atwaye kandi yanze kugutwara, wari uri kumuha amafaranga, ugahita ubona akomeje aho wari uri kujya niho agiye. Biriya bintu ubona ubwo bifata gute? Biriya bintu mbifata nk'aho umumotari atazi kwanariza. None se tuvuge wenda turi hano ku Gisozi, ndababwiye ni ngeza i Nyamirambo kwa Mayanka. Nkamubwira ni wenda kwa Mayanka uranshangaye ngo ndaguce 500, ugahita umbwira ati: "Mbo mfite 200 byanjye." Ngo huya, ngo mani, ngo niutama 2 n'100 ngo ntabwo tugenda. Buriya abamotari bakunda umugenzi agapfa n'umugenzi note y'100 yonyine, mani. Ngo 200 n'inote y'100 n'utayama ntabwo bigenda. Ugasanga umumotari aturutse aho ngaho hano ku Gisozi, aragiye diriri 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 diriri, aragiye, yageze hehe? I Nyamirambo kwa Mayanka. Yaragira ngo agahita ajya kwira za capati, urumva mani? Noneho mu kanya gato bosi yamubwiye ati: "Verisoma," ngo na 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 na. Buriya mu muhanda ngenda kera, ndabyibuka nyine, umukorodoni wazanaga desa ngahita nyafata 200, zana 1000, ngwino 500, ngwino amake na menshi, byose birangana. Buri muntu uzi kukwanariza neza, ushaka gukora akanatera n'imbere, iyo ufashe uwa menshi igihe buriya umukiriya wa menshi n'uwa make wabageranya na mituweli. Ngewe nk'ubu G-Taff ushobora kumara n'imyaka 10 ntararwara. Imyaka amaze najya mu bitaro nta nubwo nanayibara. Imyaka 10? Ariko mituweli ndayigura. Ni ukuvuga ngo iyo wowe ngiga G-Taff wenda nguze mituweli, hanyuma agasasira ashobora kuyivurizaho cyangwa na ba mutabaruka bariya, urumva? None se biriya ibintu byo kuva make, niba ushobora gufata make, undi muntu yaza akaba yaguha menshi, akishyurira na wa wundi wa make. Urumva ko rero buriya abamotari ndabagaya cyane kudafata umugenzi, kandi agashobora no kugusapotinga mani. Yego. Nawe agomba gusapotingana. Yego. Kandi iyo abonye umukobwa ahita asara, yamara gusara akaba aramujyanye, yamara kumujyana ubwonko bwe akabagize gute, bakaba bagiye kubana mu mago, nako ngo abonye umugenzi akamujagaraza koko. Yego. None se urabona turi kugenda mu modokari? Yego, cyatuma kugenda mu ndege. Uri kubona uri kugenda mu ki? Ndumva ameze nk'umuntu urimo kugenda mu ndege gusa. Oya. Kuri bwo bwa mbere ngewe ngeze mu modoka. Oya, yumve neza, banza yumve neza. Uri kumva uri kugenda n'iki? Nyine ndumva nsa nk'umuntu urimo kugenda mu ntuzi, ibintu birimo biragenda. Ntabwo nzi ukuntu imodoka igenda. Umva ukuntu bimeze. Ibyo bintu uri kumva ari biki? Umva ukuntu biri guhinda. Wagira ngo ni ahantu batetse nk'umureti cyangwa akamukaro. Cyangwa urashaka mukaro? Makaro mba gisabwa cyane buriya mukaro. Mukaro nyine abantu benshi bayibazaho byinshi ngo ni mukaro mba ndimo nanywa, ariko ni mukaro ya nyayo, bro. Yeah. Mukaro ya nyayo, bro. Yego. Ya makaro ubanza ugakaranga, ya makaro ubanza ugateka, ya makaro ubanza ugacoma, ya makaro ubanza ukayigirira abashitsi, ya makaro, ya makaro, ya makaro, ya makaro, ya makaro, ya makaro, ya makaro. Mukaru we, mukaru we, mukaru we, iye mukaru we. Hano hantu tugeze hitwa gute? Ahantu aha ngaha ubwo noneho narigenze ndabona. Ahantu se twahita gutera ubu se si tuvuye ku Gisozi, turimo turagana, ubu turimo turagana i Remera. Turi kugana i Remera? Uri kubona Remera turi kujya? Ngobwira isa nkubwira abantu badukurikiye, babwira ngo ahantu turi ni hehe. Ahantu turi ni hehe? Nibatubwire. Muri comment niba Shyira kuri Gitafu, shyira kuri Gitafu atubwire, adusobanurire hano hantu turi ni hehe. Ahantu ndabona turimo turasatira ahantu bita za Kagugu. Ah, kandi Kagugu rero tuvuye. Hajya tuvuye i Kagugu. Ubwo ni ukuva ahantu tuhite gute? Mu Kinwete se? Mu Kinwete. Mu Kinwete ubwo ni ahantu hameze Mu hatera. Kinwete ni ahantu bita za Nuza za Nyamagabe, twajyaga tujya gukina umupira w'amaguru, ngo bahitaga mu Kinwete. Za Nyamagabe mwajyaga mujya gukina umupira w'amaguru. Ubwo se ijambo mu Kinwete ryaturutse he? Mu Kinwete nyine, ibimwete nyine, ahantu hakumbuye ibintu by'ibimwete. Aho ntabwo nzi ubusobanuro bw'icyo kimwete, ariko ubu mweteho ni ahantu byaturutse. Ahandi wenda nzi ubusobanuro bwabyo ni ahantu bita mu Gikobwa, hano za Nuza za hano za Remera. Cyangwa ni umwete? Umwete. Umwete ukavamo ikimwete se? Ndi kukubaza umbwire. Cyane ku mwete. Ku mwete. Sinzi ukuntu ibyo bintu twabivuga. Ariko mu Kinwete nyine ntabwo ibyo bintu ukuntu ngiye mbyumva, ntabwo hava umwete no kimwete, ntabwo ushobora kubifata gutya ngo ubihuze ngo umuntu abashe kubyumva neza. Yego. Ese ijambo kumwete, ikimwete, urumva nta kintu kirimo wowe? Kunyweta n'ikinywete. Ni nko kwava ijambo nwa na ni nangiye kuvuga ngo na nya nya, ijambo nya na nwa ntabwo birumva ko birajya guhura, ariko ntabwo bihuye. Bitandukaniye hehe? Ahantu bitandukaniye, ijambo nwa ni ukunywa, hanyuma ijambo nya harimo ijambo umukanyi. Yego, njye ntabwo nyabwo ndakoresha imvugo nyandagazi. Yego. Harimo ijambo umukanyi. Yego. Umukanyi ubwo ni umuntu umeze ute? Umukanyi nyine nuko ni nka kwa kundi mwarimu yakubwiraga ngo tugiye kwiga igihekane cya nya. Cya nya. Cya nya, bakakubwira ngo nya igizwe n'inyuguti zingahe, twakubitaga agatoki ngo ni diamétrice, ni diamétrice, ni diamétrice, ngo aha ngo tubwire, kavuga ngo nya igizwe n'inyuguti ya urafata da na ba na ya na ma na fa na pa na ga na sa, byose ukabivangavanga. Mwarimu yarankumpise, namaze iminsi 3 yose noza baramaye ramvoye. Oya se, ubu warakubiswe kubera kuvuga igihekane nabi? Nyine kubera kuvuga igihekane nabi. Unose igihekane cya nya, iyo za da na fa na sa na sa na va na pa n'iki byose, yarambwira ati ibyo bintu bije bite? Ubundi baragukubita koko? Mwarimu wanjye bamwitaga Suzana. Suzana yari yewe data we. Yego we. Noneho ngo urakererewe. Ye, ba, ba, ba. Yagupfukamishaga mu kibuga ugapfukama ukagendesha amavi, ariko Suzana yatumye mba icyamamare. Gute se? Aho Suzana buriya wizeye, buriya iteka n'iteka iyo ufite nk'umwarimu nyine ugira amahane, buriya umwarimu ugira amahane afasha abana benshi baba abantu b'abagabo kuko umwarimu ugira amahane nyine aragufasha, nyine agushyira ku murongo ukajyaho neza cyane. Yego. Neza cyane. Cyane kabisa. Ariko ushobora kuba urwaye inkorora. Korora. Ushobora kuba urwaye inkorora. Nkorora, nywaye inkorora. Inkorora yanjye hari umujama wanyemereye ko agiye kuzanira intunga, ningira Imana akamfasha nzayivuza izakira. Ni umuntu w'umuganga ngatuye mu mujyi downtown. Azagufasha. Azamfasha, yambwiye ati Tafu ndabona arembye rwose, ngiye kuzamufasha. Inkorora ye izakire burundu mu izina Ubwo rya se Yesu. numara kuyikira uzaba ukiguze Corolla? Corolla si ikibazo se nyine. Urumva Corolla, narwaye inkorora kandi ndwaye imodoka ya Corolla, n'imodoka yanjye izaba itwaye inkorora. Izagenda ikorora, yego.